ndishimye rwishimisho no kubona rikaragaragurika ndishimye kuba noneho ngo ndumva ibizi birimo biraza ibintu byaranye kwihanganana na seka kuba biri kuza bafite n'abari gutakira mushiki wanjye harimara takira nde nubundi njya kuza nabwo nari nabivuze navuze ko ngiye kuza nkavugana n'abantu tugiye kubonana ba twakumvikana bibintu bikaba amahoro tutakumvikana nayo nkagi icyo nikorera uriya mukobwa wabonye ukuntu yanyakiriye warebye agasuzuguro ko yari afite kwifata kantu kanwa ndi ikigoryi WhatsApp WhatsApp shobo imundo je special not pirate nyite naba mu rugamo itagate yatetswe imana kadi nubwo no muyaga mitisi ametisi original nkuko nabyemeje ikenge ku muriro nta gukuraho reka nkushimire wowe ufite ikintu wakoze kuri Kigali 250 ningira ngo ikintu ufite wakoze ubwo nuko ba warakanze subscribe warakoze no kukazogera kugira ngo notification y'ikintu cyacu mu gihe buri gihe iyo gisohotse kikugereho mu bambere imana ikomeze heza agira imirimo yawe ya buri munsi imana ihoze ikomeze heza agira ibitekerezo byawe imana ikomeze iguhe ibyo wifuza ikugeze ku byo uteganya kuzageraho uyu mwaka uzukubere muhire uzukubere wa matano woboke mu buzima bwa buri munsi uduke neza urigwe neza imana ikomeze guheza agira we uri mu Burundi muri Amerika ndetse n'ahandi mu Rwanda ukurikirana Kigali 250 ajya no ku YouTube cyane umuntu anshigikire kwanza mushigikire mu Burundi na afite YouTube yitwa Murundi TV naye mushigikire nkakubwire ngo muraba gaco ntangere buri munsi mera kuri mwebwe nkabashimira ko muradushigikira cyane kandi twifuza ko mudushigira dukora kubera mwebwe gisa aya magingo turi ahantu mu nzu ndakeka muri kuhabona impamvu twice mu nzu niye akavura kari kugwa twavuza ati n'umuntu ko vyego no gukora ikiganiro turije kugikora kandi abantu bacu twifuza kubagezaho ibintu bishasha buri munsi tugomba kubibagezaho byanka byakunda twiyaranjije turi gukora twemeye dukorera mu nzu kwera imvura so umuvandimwe n'imbere ya kamera zanyu subwa mbere mu mubonye ndakeka musanzwe mu mubona reka nange namuhe kaza nabibwire mwaramubonye nubwo yavuye ngaha afite umujinya ariko sinzi niba ibyo twabonye ari wo mujinya wiwe yerekanye sinzi niba ari wabikoze ibyo twabonye sinzi niba atari wabikoze reka tumuhe kaza ku Kigali 250 uraho kaze urakoze cyane amakuru yawe meze neza ya makuru ni meza Uganda meze yite Uganda ibintu bimeze neza cyane. Bimeze neza. Kuvaho duheruka na se wigeze gusubira cyangwa cyari muri za fere za mushiki wawe na no. Nasubiyeyo. Waje gusubirayo? Naje gusubirayo. Yee, ako amaze iminsi nk'itatu yonyine. Ni iminsi itatu namaze kuko na se ngaruka nabo nawe bwicaye kuko. Bivuze ngo warugiye. Cyari gikomeye. Warugiye gukora ibyo ugomba akunzi bacu buriya twanarize twanarize muri comment byandike. Waraje uvuga ngo ugiye ngufite icyo uzikorera urasubiye iminsi itatu uragarutse. Kokana tugomba kwiga. So, Uganda imeze bitajya mu Kiganda bango wasuzuye cyabasuzanya gute. Ngo wasuzuye cyamunange sebo wagaraki waga Kiganda. Abaganda basuhuje dufite abantu bari Uganda badusuba dukurikirana bagatanu kuri gatanu. Babwira ngo wasuzuye cyamunange sebo. Yo so, imeze bite sister wawe utwite n'ubu ntagaraboneka niko ari wambiye. Ese uri tayari kumubona canke waramubonye na warabihishe? Oya ntabwo nabihishe. Ntabwo urabona hano. Ntabwo ndamubona n'ubu. Sha kunze bacu mukomeze gudusengera mu narufashe kumushakisha na telefone tugomba kumubonaho ntaki kandi umwana w'umukobwa aratwite ariko sinzi niba agiye twite. Yarayitije. So hari ukuntu abantu bakubonye urakari wagiye ufise duruka kora ikiganiro hari n'ibintu byabaye nyuma yaho twikiketse ku byo bintu ushaka kuba ubifisemo uruhare hari ikintu wabikozeho wigeze kora ikiganiro cy'umwe mu tipe ya Tenda Sister wa Eric ko agwa yenda gupfa agaragara nk'umuntu twite ibyo bintu wabo bifitemo uruhare cyane kuko ibyo bintu abakunzi bacu babitekerejeho cyane nake twabitekereje nzo mpamvu navuze ati kankushakishe dukwane ikiganiro mbikubazeho n'insanga ariwe koko tugerageze gusaba imbabazi n'abakunzi bacu umuvandi nk'umureke kabisa chance bamworohereza kubera ko buriya ebana hari ibintu bishikanye n'ukabona ko byanga byakunda bibabaje ya hari uruhare ufiteho yego urabizi neza ndabizi cyane naye ndaye bya bintu ko numva bikaze niwe ubije ibintu byo kuba ese aratwite canke nibindi bintu bimubabaza nje ibintu ukuntu nabigenje nubwo ninjya kuza nje nawe babwiye kuko nje naje kuba nahura na bariya tukagice tuvugana nabo bakagice bakora mushiki wanje
rero kwifata kwa bakambona nk'imbobo badahaye n'agaciro itikino ari nakoresheje nza nje biba byose n'ingiye bifite mu ruhare kuko namwe mwese ntabibabwiye gusa Eric nubwo biro akomeza kwihangana ndabiza harara cyameze nabi ariko ikosa yari koze yarise umukobwa ngo muri bicucu n'umuryango wa mwese mwagize uki nibyo cyo kintu yego buri muntu wese cyamubabaza ariko ntituzafate ishavu ngo duhite turishyira turigaragaza nkuko tujye dukontrolisha avu tukamenya ko turi abantu n'uva ariyo byari fresh kuki wahisemo gukora biriya bintu njye biri impamvu nabikoze nubundi njya kuza nabwo nari nabivuze navuze ko ngiye kuza nkavugana n'abantu tugiye kubonana ba twakumvikana bibintu bikaba amahoro tutakumvikana nawe nkagira icyo nikorera uriya mukobwa wabonye ukuntu yanyakiriye warebye agasuzuguro ko yari afite kwifata kantu kangwa ndi ikigoryi na musaza wanjye mutoya nawe yamututse n'uriya mushiki wanjye ariwe wamushukaga yarangiza akavuga ngo ni ikigoryi njye kuri njye byaneye umujinya niyo mpamvu navuze ko nyuma y'iminsi itatu icyo kintu ngomba kugikora namwe mukakibona umuntu se umuntu wanyuzeho akagukorera bya bintu abahagana he njyewe nari navuze ko n'ubundi ari bugande ni muri za bugande eh asha konze bace ntabwo byoroshye gusa ikintu gena kwisaba igiti cyanjye uriya mukobwa we niba ari tese yego nawe n'umusazi nawe yaragubwiye nabi yaragutuse gusa utazamugira ikibazo nawe umuteza uzabona uzobereke ko umuhungu gusa kuba ari umusazi n'umusazi ku giti cye kuko nanjye ntabwo yamaye agaciro ngo ampe umwanya natahe uzamubabaza nawe kabisa wenda uzamubabare akura muhungu wabonye ko bimeze neza sha bimeze kuba niko kumera neza kuri njye bimeze neza kuko yaneye ishavu yarambabaje kuko kubona none nayo bwanjye magera uriya mukobwa akantu kangwa ndi ikigoryi kumwe ngo ni ikigoryi noneho reba nari ntivire ubugande ndamugatewe banzu hagaciro itikina akoresheje ufata uhe n'agaciro umwanya nakore natanze hari byinshi mba nifite mba ni kwikorera rero kugira ngo nasuzwe njye nabimubwiye kandi koko nimba mwebwe mubona ko ari ibintu bibi kuri njye bimeze neza kuko ubu ndishimye urishimye n'ubushimishwa no kubona rikaragaragurika ndishimye kuba noneho ngo ndumva ibizi birimo biraza ibintu byaranye kwihanganana na Afrika kuba biri kuza bafite n'abari gutakira mushiki wanjye haratakira nde muratakira nde ko nanyo bwanjye naranamubona na telefone na telefone afite ubuse twamenya ko ari hehe nanone uraguha amakuru wenda kugira ngo arahanga banzu rebura mukobwa bakendanaga yatubise yadututse urawundi ho wamucumbikiraga twageze hatubwira ngo iki kwifata akafata inkoni abantu babagabo bro agafata rakirete marakirete kabisa ngo mumvire mu muryango mumvire mu nzu rero ngiye ikintu cyari cyanzanye ntagikoze mu gihe narabona mushiki wanjye uwo nawe nabagara abarembera aho ngaho ese umuntu wabigukorera yabwiye ko mushiki wawe ahari atagitwite inda yimutse cyangwa nawe aratwite hose baratwite n'umugabo bishobora kuba gitwite kuko biri kose umuhungu niwe ubabaye kurusha umukobwa niwe uri kumva ibisa nubwo bafite abari gutakira mushiki wanjye akaba adafiteho umuntu watakira gusa hari inzi ko atuje kurusha uriya muhungu kano kanya famiye ze zije zikavuga ati basi dukora iki kugira ngo basi umusore aronke akuyoko areke yakomeza kubabara wafata umwanya wo kubumviriza basi mukaganira mugahuza akaba mwahuza ku buryo kujyo hagira icyo bakora Eric ukamureka wenda cyangwa se ukamushyira nk'imiyaga buriya rero murundi ko mubwiza ukuri mu bintu bibonanga agasuzuguro mu gihe fasha umwanya nkaza kuba nagira uwo nkaba nabavugisha ngo bagire icyo bakora kuri mushiki wanjye barangiza ukabona agasuzuguro bakoze uriya mukobwa n'uriya muhungu si rimwe si kabiri nabagerageje kugira ngo babe bafashe mushiki wanjye banambwire n'ahari njye mbyimenyere bakabyanga umuhungu wigeze bamuza nawe cya kugusa njye ku giti cyane ndagushimira cyane nakutagize barabanje bagisha mwabwiye ati sasa rero muri abantu ndi umuntu dukwiye kumvikana mukagira icyo mukora kuko ibi bintu byose byabaye nimwe mwabiteye mutageze icyo mukora nanjye ndaje mbere icyo nikora ibyo narayi babwiye warabateguje bego birababaje ariko biraba ariko nakutagize warateguje kabisa gusa tanga agatego mugana w'abanyarwanda nyamara gutanga agatego wa wiwanda washanga imiyaga gane babandi kabisa basi Eric abe muzima mwongere muganire kuki ngiye batigeze baha agaciro umuryango wanjye reba none kuba narohereje petit frere barangiza akaza kiruka mu kibazo aribure ari bubarege barangiza bakamushukisha inzoga agasinda akajyaho n'ikega gita akakireka
ugize ikintu nyirutse isura petitire wawe twabonye mbere nyine yaje kurekarama ku kibazo cya sister wanyu byaje kugenda gute na nubu ngubo nawo nta mubona nawo ntabwo ndamubona nayo bamwigiye bamwicishije ibyo byabwenge yamugize inzererezi so ni wabara muntu ni wabe kubukuga ni wabe uyu sister wawe ni ramusore ubwo ni wabara baroze we baroze kuzerera ura musaza ura musaza we muto ura muto wari waje muri cyakirego wari buze gutanga cyakirego we duherukana muri iryo joro ambwira ko agiye kugira iki ko yavugana nabo nibwo namuhamagaga ngira ngo mugishe inama mubwire ukuntu yabigenza telefone ni yigeze icamo kandi ubundi ni wa muntu wanamamagaraga akambwira ati gaz rashize mu gihe gaz yashize akaba yambaza nimba namubonera amafaranga y'amakara ye na fatrifat niyo yanywaga na nzoga yanywaga ahubwo guhura n'ura mukobwa yamunywesheje inzoga iryo joro kugeza n'ubu ngubu nagara na mvugisha hagati aho ngaho nanjye ndibuka kuri mu tipe niwe yanyihamagara ambwira ati shaka komerekeza kwa Eric Eric ntitwabogerewe umuntu wateye inda sister wacu akamwihakana akadutuka n'amugenga wacu akaturubika gushyira hasi nshaka kumerekeza ngira ikintu nganira nawe byarabaye ngombwa turajyana tugerayo rusanga iyo kirahari byanabaye n'intambara abaho n'ibintu byo gufata ibikoni baragwana nuko nahabaye nitambikamo hagati wenda nanjye nahatswe kwasinzikara ariko inshallah nta kintu nabaye kuko n'ubundi byanga byakonda nzapfa cyangwa se nzavunikana nakomereke ariko nyine nzakomereka mvuga ati ndi gukorera igihumbi cyo kurara ndiye kawunga nta kibazo na kimwe gusa barahanganye cyane ibi binambara ahubwo nacunguye n'uburyo nyuma yaho naje kongera kumwambwa amazi ati byagenze bite ndamwambwa amazi ati sister mwarahuye mwaraganiriye numva telefone ntagiriho birancanga niko guhita numva uriya mukobwa atesi avuga ngo kayakajama nta kintu kari kudukorana narakabonye ukaje kaje kwisaza kwa Eric nagashuka turahura ngo bakore ibyo ngomba gukora ubu ngubu ndibaza yamwicishije amayoga wasanga yirwana nabo nyine bamwisha amatabi n'amayoga wasaye haramurogesheje ubu ngubu no musaza ari gutoragura amasashanu runaka uriya sita wanyu meze gute ibyo ibyo byarancanze nabuze uburyo nabifata nje te sinarabimwibwire duhura na urabizi namwibwire ko ukuntu yashutse mushiki wanjye akamushuka yarangiza agashuka na petit frère namubwiye ko ngiye naje nje nambara urugamba k'ibintu byose yagerageza kuba yankoraho bitafata ndatesha inzobeye nawe warabyiyumviye ngo ngiye ibintu byo nakora ngenzo ukunze ngo nacyo byakora kuri buriya baravuga ngo inzoga zizakoresha byinshi cyane se ibyabwenge byakoresha byinshi mu gitondo kazindika wicuza utazi ko ibyo bintu wabikoze wendere mukobwa we kabisa nuzamugirire beef ku buryo wamurogeshe se ngo mugire ibibazo ako nanone agenda icyo nakwisabira nago bajije mbere ngo nka famiye ye irinze zikavuga ati meze uko nuko nuko tuganire tuhemera ko umusore wacu yakoze ikosa ibyo bintu wewe nta uhariko wabishamo kugira ngo wenda ikibazo afite kibe cyareka ahubwo mukanyira mukaganira mukareba uburyo mubigenza bufatika famiye yo muhungu iyo uko biri kose dushobora kuganira nkagira ibyo nikorera kugira ngo ngiyagaruke mu bundi buzima ariko mugihe nabo batarafata umwanya wo kuba bareba ikibazo aho kiri ngo babe bagikemura ngiye ndakubwiza ukuri ntacyo ndi gukora so ibaye ntafa abaye nta famiye afise mu ndamwe mu Rwanda cyane sinari afise yakoze ari wenyine akaba nta famiye afite yakoze ari wenyine iyo famiye ntibonekeye kuza kuvuga amajambo kugira ngo mubashe kuganira abavandimwe biwe aribo twebwe aribo n'abandi bantu bandi rusange bakwegereye bakubwira ati sasa rero umuntu ni umuntu sivyo kandi umwana n'uwa buri muntu wese n'uw'igihugu n'uwa buri muntu wese uriya muntu ni umuntu twese turabana ubwo twese turavuka nyine ubwo tutavukana dufashe we wamworohereza wenda nyuma yaho tuganire ibishoboka byose tuzabikore nk'abantu nta kintu wabikoraho ku giti cyawe uriya muhungu n'uriya mukobwa kuva basuzuguye umuryango wanjye kugeza ubu ngubu nawe uri mu baje kuba bamuvuganira twakicara akabanza akashakira mushiki wanjye hari nimba koko mushaka kuba mwahuza imbaraga muzihuze mu bushake mushiki wanjye akize uriya muhungu yemera kuba yamurerana n'umwana ibyo byo shobora kubyumva kandi nabwo 50% ni gake nabyumva ni gake wabyumva kuko yaramubabaje atuma n'ahantu ho yabaga bamwirukana najye ku mukobwa w'ishutiye baramwirukana ubwo se hagataho ngaho icyubahiro yamuhaye ni ikihe nk'umukobwa ubwo hatabaye kuba yamushakisha akaboneka nawe arakomeza kuribwa nakomeza aribwe kuko ngiye ibintu byo nakoze nabikoze nabipanze nababwiye ko ngiye nari buhubuke kibinzanya ari ukugira ikintu kibube bikaba ingaruka y'umuhungu
gusa jese mbona ko biya bintu ariyo solution finale buri abantu kugira abantu iyo byanzura komeza gukingika kandi kugenda neza nago solution kwa rwita kenera nako muwabaza wenda uko yakubabaje kuko buriya ntuza umuntu nago turi nabi ntuzamuture nawe indi ndikumva umuntu wamuturi neza wenda bikazahurira mu bundi buryo bundi amuru ukuntu banyakiriye iyo ndi uhubuka bari bwiye gurira crete ngegura umupanga bita n'umujinya w'umushiki wanjye sha ibyo buze nivyo gusa Eric ararengana ko hariya watwa twagiye gushakira umukobwa wa mushiki wawe ntagari kwa Eric umuntu watwakijira crete so ku giti cyanjye rikubona we kuko yari ifitiye umugabo ari aho ngaho wenda yamuzanye nk'umukiriya ariko baranegosiya ibyabo ariko twa tuje kubasagarira ko yari gutora kete cyangwa se gatugatiza mashaka mu rugo rwanjye so birumvikana kuko ni mu rugo rwiwe kuko nkuko yabivugaga ntabwo kumugwanya cyose ngo dukenere kuhatuza ko ntacyo twamubazaga sivyo ko twa tuje kuri umuntu ko yatuhazi kandi akaba yatubeti yaragiye nuko se noneho Eric uwo Eric ko yahuye na Petit Frere yamwakiriye ati ko bafatanye n'umupira nubwo ngubwo umupira yarawuciye nagiye kureba umuhungu ndamubura hari ahantu hamanika imyenda mageze sanga umupira yarawuciye kugeza n'ubu uwo muhungu nawe yarabuze ko yarabuze rero uwo mupira niwe waneye umujinya nahise mbona ko na Petit Frere ko atakiye kubyiruka inyuma yahakuye ingaruka mbi yagiye yanababaye yagiye afite akantu k'agashondo mu gahanga ukuntu abantu baragwanye igihe nanjye narahababariye cyane nambwira ute ko nagiye muhwe njyewe nagiye muhuye gute nirihe jambo kano kanya wabwira yenda Eric mu gihe yaba yorohewe ari kureba kino kiganiro Eric nimba ari buri narebe n'iki kiganiro urabizi neza ko kawe bukirebe oya navuze ngo yorohewe kuko kawayida yorohewe ndabizi neza kareka nabyo nzitaza nshira nange rega nuko wambwiye ko nawe muri inshuti ukiye kuba ndi inshuti nange nawe uri inshuti yanjye Eric ni inshuti buri muntu wese gye ni inshuti ya bose bro gende umuntu wese mbona gara umuntu nkanje eh nta muntu wese tari inshuti nta n'umuntu tujyana ikibazo nta n'umwe baho iyo tugiye umwe ko tujye kujyana ikibazo nako kwipanga komeza izanjye nakore ko nta kibazo nubwo wantu kandi wagira ibiki nubwo wantu ngo rutoki rwo wanshira mu maso ukoza no kunca amaboko wenda zamfasha gupaga sandondere icyo kero cya kawunga ya abantu bose turabana Eric kintu namubwira yakoroherwa atakoroherwa akagerageza kubona amahirwe kuba yabona iki kiganiro agende ashakisha amakuru yaho mushiki wanjye ari namuzana akamenya hari akabasha kuba yavuga ati ndabitawe n'umwana wanjye bamenyere buri kimwe icyo gihe nanjye ndi ndaba nihore Petit Frere kuko we ni umuhungu ariko mushiki wanjye kuba yandagaye nkaba nazi n'ahantu yandagariye uwo muhungu nabona mushiki wanjye akabimbwira akambwira ati turi kumwe nubwo aba adafite umwuka wo kuvuga nzemera mushyema kuka ko kuba twavugana mite nzamurebe Yesuka ajya ngibyintu nako gitike cyo urabyikorera. Chanque ngani naho sanswe ro munoza. Eh bakunzi bacu muze ko analiza ngo nubwo yabadafite akuka ko kuvuga. Nagerageza nkamushiramwe akuka. Kukantu murakumva? Nagerageza nkamushiramwe umwuka wo kuvuga naza tugahurangira mushiki wanje. Wowe kugita cyane wowe umushiramwe chanque niba abaganga banyu. Eh ukantu uko nshaka kumva neza. Ibyo bintu bwo n'ubushobora ko ari ubyikorera. Bro kugira ngo wenda tuze gutwara ibintu ku murongo neza niwe nabikoro zabone n'abakiriya sivyo abantu benshi babyifuza ubutubwiza ukuri je n'ubusaba ubyikorera gufamye ntiyabigusigiye njyewe ndabisubiramo biriya bintu biba naga njye bikora ariko bitewe n'umujinya n'imbaraga amaguruka nahanga akwera umujinya niyo mpamvu ushobora no gutanga buri kimwe cyose nkavuga ati mu musigiye makuka gaki kubujye ari bunongorere nkaba nakumva batabe umusigiye mwuka mwisho wo yakemerana wati nta mwuka wa mutembereza ngo ajye gutembera ariko ajye gutembera yonona abandi bakobwa rega biriya bintu birababaje kuki ese ubona nawe uri kubona ko yononye aba ari konona abakobwa njyewe ndavuga ko yononye abakobwa bitewe n'ukuntu nasanze mushiki wanjye yamwandagaje n'ubwo mushiki wanjye nkaba nazahara so aho ndagushikira nanjye ku bintu yakoze nikosa kubera ko kuba yarazi ko yajyamanye nawe nawe anabyemera ko bajyamanye anabyemera ko bakoreye aho n'ibiki nyuma akaza kumubwira ngo uri igicucu uri ikigoryi kuki wampaye kuki wemeye kujyamana nanjye kuki wavuye mu rugo nguraje so ayo ngayo ni amakosa kubera ko abantu turi abantu umuntu uramubwira ati ngwino duhurira ngaha ndi kunywa fanta akaza kaje kunywa fanta kumbe sitire wewe nk'umujene cyangwa n'undi muntu runaka wateguye imipango y'iwawe y'ibintu ushaka kumukoza ushaka gukorera ushaka kumukoresha
sibyo gusa ikintu ijambo wabwira wenda nka famiye ye ntago business yayifise yabaye yifise kabiri bikareba kintu kigano he jambo wayibwira ijambo nayo bwira nuko afatanya we n'umuhungu wabo bagashakisha mushiki wanje bamara kumubona bakaba aribwo nafata telefone bakafata telefone bakamamagara icyo gihe telefone yabo nimbi zikizamamagara imbwira ati ni nyizo muhungu wabo mukobwa wanyara niguhamagara kugira ati mukobwa wawe nguye hano turamufise twemera kumufasha buri kimwe cyose twemera kazaho neza n'umwana twite nguyo nibwo wagira icyo ubumvirizaho ego ariko mu gihe bazi ko bazamamagara bambwa ngo nize ngumvura umuhungu wabo uwo muhungu ibyo yagiye gukora yabikoze nawe agishije inama rero niba mureke arembere mu buriri yego umuhungu wese abonye uriya muhungu ukuntu ameze ndakubwiza ukuri umukobwa azajya arinda ashaka nta muhungu uriya mukora ibintu nk'ibyo bakoze mushiki wanjye imyanzuro kare ntibiko niko nongeye imyanzuro nanjye igihe kimwe yazangeraho reka umva nkubwire ngiye ntabwo nakihakana ariko nyine nshobora kumubwira ati neza ko nta bushobozi mvide wa guhana wenda akaba yarakara yibaza ngo ndikumwirengagiza umva nkubwire ngewe ahantu mba mba i Bugande ndi umuntu ugerageza kuba nabana na buri umwe wese uwaneza amatwi mugira inama kuko nanjye hari abanzingira nubwo ubona ndi umusore uba uri umwana uba uri umuntu mukuru ngutega amatwi nkakumva mu gihe rero undi atabashije no kuba twahura ngo tube twagiye uko tubivugana uriya mukobwa nawe akabigiramo uruhare ahubwo ngewe ubundi nashakaga abantu babiri kariya gakobwa k'inzobe kiyanyiyemeyeho nako buriya nawe bugakora ibintu nuko nasanze wakoze amakosa ari uriya muhungu ese barasa ibyo gutwara amafaranga menshi njye navuze ko natanga buri kimwe cyose n'ubuzima bwanjye nawe bwemere nkabutanga ariko uriya muhungu nawe akabona ingaruka bantu umwanzuro wafashe rero ku giti cyanjye biriya bintu n'ubwa mbere nari mbonye umuntu w'umuhungu agaragara nk'umuntu utwite kwanza n'ubungubu ni kameze navuganye n'umutipe babanaga ngo umugwaje babana muhira kambwiye tumuca amabana yirigwa ari kubise nk'ibyaguri batwite ngo mwiteguriye kabyara wahapfa umunsi wa mbere ukicuma arara nihaniha nk'umugore ugiye kubyara nkategereza kabyara bikanga ndetse muzagenda gute kwa muganga n'abaje bambwiye ati umuntu nta kintu twamufasha usibye ko mwagenda muri ba baganga banyu ba gakondo n'ibiki n'ibiki twega abaganga ba kizungu rwose nta kintu wakoraho ibyo ngibyo ari abantu barananije ntajye ubwanjye ese nari naguhaye ubundi iminsi itatu kandi iminsi itatu n'ubundi byahuriyemo hari ijambo wambwiye ngo kuva duherukanye ari kwanya ikiganiro waciye ujya muri Uganda wamazeyo iminsi itatu uturagaruka ubwo wari ugiye gukora kwanya diru yawe nari njye narabirangije njyewe mpita ngaruka inaha kuki basi mani utakoze nk'umuntu ngo utegereze basi utegereze nk'indwi cyangwa se ukwezi urebe ko Eric cyangwa se n'uriya mukobwa tezi baba bibwirije basi bakagira icyo babivugaho ubone gufata iyo myanzuro yawe kuki wafashe imyanzuro vuba vuba njyewe ni umujinya baneye nonese nimba uje kuba wavugana n'abantu ukabona ntabwo baguteze amatwi ahubwo umara gusuzugura bagufata ururakirete njyewe ibintu byanjye sinjyamo ubuka ariko iyo ngiye gukora ikintu ndaguteguza nkamenya n'ukuntu nzagikora kuko njye sinapfa kuvuga ijambo nawe bubashe kuba bakavuga ngo ni ibinyoma kuko njye naberetse umujinya muke bo banyereka ko bafite amarere babasha kurwana baterura kreta ariko nanjye mbona umupanga nawe bufata ko bite na gahunda nawe niyifitiye ntabwo nawe bubigemo sha bintu biracyakomeye ibintu bimeze nabi kuko ndikumva wabikoze mu gihe gitoya cyane yego warabateguje ariko guteguza umuntu no munsi hirya hejuru ugahita urasa kuniga icyo washaka gukora icyo kintu n'ubundi iyo utaza guhura n'uwo muntu ngo ubone uburyo umuteguza ari kugikora so ugiye numva ari kubifata wenda nk'indwi zibiri ukwezi ukavuga ati reka mwa kino gihe ni indwi zibiri cyangwa se ukwezi ndabategereze ndebe ko bazaba bibwirije bazuba bafise icyo baje kuntangariza kizima mbone gufata solution finale kuki utayafashe umwanya gutegereza basi ho gake nuko bakwakire nabi se uwo mwanya wo nawe ugiye gutegerezamo kugeza n'ubu sinzi aho mushiki wanjye ari ubwo rero ngewe ntabwo ntibujye gutegereza kandi nzi ko na mushiki wanjye ahari ahari batamufite n'impuhwe inshuti ze uriya muhungu zirenga ebyiri zose zimwirukana n'uwari wamutwe none wamugira inama nawe aramwigarama ngo ni ikigoryi umuryango wose ububaye ikigoryi ni gute sinari bubagirire impuhwe ngewe ariye bro birababaje cyane ntibishimishije ku ruhande rwawe harimo agahinda ku famiye niba mu petit frere babonaga ari kuboneka sister babonaga ari kuboneka kandi aratwite no ku ruhande rwa Eric nawe kandi nyabira babaje
asirirwa ajyamye ari kuribwa biki n'ibiki ubwo urumva impande zose birababaje ese kano kanjye bas ni igiki ku giti cyabumba cyakogwa kugira ngo izo mpande zose zumve zishimye ikintu nakora ikintu cyakorwa nuko we ashobora kuba yahita afata umukobwa akamubwira ko yaje akambwira ko azemera kuba yabatungawe n'umwana we batabayeho nabi kukura mwana nago namugira inama yo kuba yamukuramo kuko ubu ngubu aho igeze indi yabaye inkuru ubu uko bikose ashobora no kuba yarabyaye ngiye kintu yarabyara igihe cyari gitoya nta n'amezi ataniramara cyari gito nta mezi ataniramara nago yarabyana ngiye nabyihanganira akamuzana yambwira akazabana nawe kandi nabwo atari bumushyireho ibintu byo kuba yamusuzugura nk'uko nabonye uriya mukobwa w'ishuti y'uwo muhungu nawe asuzugura nibwo ashobora kuba nawe namushakiye imiti iriyandika aba yavamo ariko mu gihe atarabikora nawe niyumva ukuntu mushiki wanjye ibise bimumereye nirihe jambo wabwira uriya mukobwa atese yivanye n'uburyo yitwara cyangwa se uburyo wakwitwayeho kandi waruje kugira ngo mujye mu biganiro kabona namugiye ni muwe wenda we niho muteze ikibazo kandi nawe ari umuntu warateje biriya bibazo ni jambo wamubwira aba ari karumviza kino kiganiro uriya we rero nashye baro hasi amenye ko isi turimo idasakaye amenye ko ari n'umwana amenye ko ari n'umwana kuko ibintu bakoreye mushiki wanjye nawe bazabimukorera ariko kantu koneko ni umukobwa kandi aracyari mutoya ibintu byabaye kuri amasosiyete abantu nawe byazamubaho nawe byamubaho noneho mu gihe ataba yagiriye impuhwe umukobwa mugenzi we ese buriya wowe bimubayeho si nibyo byose se yewe majambo nawe narababwiye ati ujye utekereza ko nawe uri umukobwa kandi ukiri muto ibyo bintu wumva ko bigushimishije wakoze eske bibaye nawe kuri wowe cyangwa se jomundi ntibikubaho ese urumva ubwo buzima wazabwishimira arambwira ngo biba ku bantu b'ibigoryi ngo umuntu w'inzobe ngo ntabwo byamubaho buriya rya jambo n'ubu ndacyarifite kuko ngo ni inzobe ngo ntabwo byamufata ntabwo byamukoraho nubwo amenyereye akazi hari abantu hanze ahangaha ushobora gusuzugura umuryango bugacya nawe hari ikintu kikubayeho ya birumvikana ibyo uvuga nta muntu wenda urenze ubaho umuntu wese hejuru yaba ari umuntu nanjye rega nubwo nabikoze hari ushobora kuza nawe akandengaho ushobora kubona yenda nk'undi muntu muri famiye Eric nawe akavuga ati nanjye sindi buze kumusaba imbabazi ndaza nanjye nkuri mukorere ikintu kirenze icyo yakoze ugasanga ibyo bintu bibaye kugenda mwihorahora ariko nanone umenye ko atapfa kubikora nawe yaba yarega biriya bintu ntabwo bikorwa n'umuntu uhubutse nawe ashobora kuza akavuga ati ra umuhungu wacu kumwangirije wagerageje kuba wamuvura icyo gihe mushyizeho umutwe muremure nanjye yanyeretseka ko andusha ubushobozi andusha kuba yashobora gusa naje gusanga unaganira ku buryo kuko niba ubanza guteguza umuntu buriya nta kintu utakoze ngenda guteguza tukavugana nabona utashoboye kuba wanega amatwi ngo unyumve icyo gihe nanjye nta kintu umufasha kandi njyewe umuntu ngiye gukorera ibintu nka biriya ndamuteguza n'ubwa mbere bibaye uriya mukobwa nawe bimubwiye uwo muhungu wese nigeze ngira amahirwe yo kuba nahura nawe yahuye na petit frere bararwana ngewe uriya mukobwa nawe nabimubwiye ibi byose byabaye ntabimubwiye kuko namubwiye ko bitagomba kumutungura ndibuka ko nyine ikiganiro nawe kibakoresheje bimubwiye turi kumwe ariko nyine ntago ariko gene nawe ubonye naramubwiye ati buriya ibi ngibi ubiha agaciro amajambo ye karakubwira amajambo yatumye nawe atega agakoresha amatike akagira iki agashaka kubanza akaganira namwe mubiha agaciro kuko buriya umuntu ni umuntu nyine akomeje kwigira umusazi nta kundi byari kugenda so hagati aho ngaho reka ngiye nkubwire ngo wakoze cyane gufata umwanya wawe uza kuganira natwe abakunzi bacu bakigali tuba ufite ubwo bamwe na bamwe ibyo barafiteho amatsiko babimenye ikibazo Eric afise ubwo mwumva ijambo cyaturutse mu gice cy'abeteye kuko turi turatekereza ngo ese ni iyihe mpamvu none turumvishe ko impamvu ari uburyo yitwaye amajambo yavuze n'ibiki uriya karimi rero karusha abamungane wakoze cyane nizeye ko n'ubutaha ibyo ukeneye kukuganiriza tuzamuyuza uri hafi tuzagutuma ariko tuganiriza ngiye ndahari rwose nubwo waba naba ndi bugande narasubiyeyo wemeye ko wamvugisha fone yawe yo sineze kuzayiva inyuma kuko niwe wagerageje kuba wanyicaza ukanyereka umukobwa washutse mugenzi umukobwa mu mushiki wanjye niyo mpamvu rero fone yawe ntabwo nayireka rwose so wakoze cyane reka mushimire cyane imana ikomeze guha umugisha kandi
ukomeze utekereze cyane n'utekereza cyane basi uzushiye nk'imiyaga ushiye nk'imumwe umusore asubire mu buzima buzira umuze. So nawe wakurikiranye kino kiganiro unakurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi, kamubwire ngo ndacyagushimira cyane. Ni wa muhungu wanyu mu Burundi w'Abarundi mu Burundi w'Abanyarwanda mu Burundi w'abantu bakurikirana Kigali 250 uragacyo ntangira ndacyabashimira cyane. Mbabwira ngo simumeka kuvuga ngo igihe muzajya mujya gusenga mujye munsengera nko nange basengera una supportinga Kigali 250 usharinga ibiganiro tukugezaho ubigeza ahantu hijya no hino. Niba unankunda ko kumfitiye n'urukundo na searchinge mu Rundi TV nayo uyiteze imbere kugira ngo umunyeke none ko munkuru. Reka nkubwire ngo nimero yanjye niyo iri muri screen kugira ngo uzanganirize tuganire mu buryo mwe canke se ubundi mu kazi wama canke se naguha kukwamamariza no kugira ibiki n'ibiki. Tutari gukorana nawe, tutari kubana nawe. Nkubwire ngo ciao ciao.